Kiba kibi. Byawe. Kiba kibi. Sawa, ndaje ngwemeze. Ndaje ngwemeze nayo ubunyo. Ndaje ngwemeze. Byomereza imisego y'ifuku urangiza ujya gusohokana mu n'abandi bantu. Njyewe umugore utangiye gushyingira ingi imisego y'ifuku ngo ni ibijumba. Iyo. Uzabiryara. Ahubwo si byo ubibonye. Reba uri kundeba ni muhure waje tukagenda. Turogira ngo urebe nkaho uri kundirira. Wa uzi ukuntu gutenda ukuntu bivuna we. None uzi kuyibyara ukuntu bivuna. Ingo. Uzi ko utaza ko mama mbabarire. Uratekereza nta n'isoni. Epfo se ubyara kangahe ku munsi? Ubyara kangahe ku munsi umaze kukubyarira kangahe? Amasegonda angahe mubyara ngo Amasegonda angahe nzayaguhereza nawe yabyare. Ashaka gutuma amarongo nako agasururu ko kunywa. Usundi mwari waremwa. Nakubwiye tujye mu nzu mu mukobwa wacu agiye kuza niturangiza tuganire kuko ari umuntu wagiye kuzana nawe. Nibazana ibintu baba baraje kutubwira. Nakubwiye ngo tujye mu nzu tuganire nawe. Wabyanze. None uri kugira bigende ute? Ahubwo ndashaka ko ari akantu tuganira mbere yuko tujya mu nzu. Nyumvire. Wowe icara hano ngwere. Tureba ngwere nguzanire ine. Wicare tuganire. Ndayicara. Nanjye nicare hano tumaze twabiganira. Tuganira ibiki? Ngiye. Umva rero. Nyine urazi ko umukobwa wacu baje kumukura inzu yasenguye. Ndeba uri kundeba ni muhure waje tukagenda. Turogira ngo urebe nkaho uri kundirira. Kuko bacu bamutuye. Nuko byumva ngiye nga mama we kuko nyine abanyegera akambwira utubanga twe twose yari yambwiye yuko umusore agiye kuzana none bagiye guhita bagira ute bajya mu murenge bagasaba bakanakwa nubwo nyine tukabona ingwara. Nari natumiye rero abantu nari natumiye hari wari wanyemereye ngo inyama tuzakoresha mukwe azatuzanira agahene. Uri kubyumva ngo niko tuzakoresha. Uri kubyumva agahene? None hari n'uwari wambwiye ati ifiriti muzakoresha ntukirirwe uzivuna uri inshuti yanjye mubyeyi ntukirirwe wivuna. Uri kubyumva ati nzakuzanira kilo 200 z'ibirayi. Ugiye kuyagura umugabo kandi abantu bashyaga ari abagore. Komeza umbwire. Noneho hari n'undi wari wanyemereye ati aho kugira muzakoreshe isombe mu bukwe ati ntabwo bikigezweho nzakuzanira dodo indobo 3. Uri kubyumva? Hari undi nawe kubera ko ari abagore babiri b'inshuti uravuga ati dodo ntabwo zitekwa gutyo gusa. Dodo nashaka zazereka. Ati tuzashyiramo n'indoryi nzazizana. Mbega ubukwe bwanjye ni ubw'umugisha. Ndi kumva wowe ufite gahunda we. None nibwo nabashira mu kanya uri kunyima ku biryo. We umuntu aragukunda ukabyaga umuntu yakwanga ukabyanguza umuntu azahita. Ubwo nyine dukomeze utwo tutiku tube tuturetse byarangiye. Ubwo byumva azazana agahene. Hari uzazana agahene, hari uzazana kilo 100 y'ibirayi, hari uzazana indobo 3 z'imboga, hari n'uzazana nawe indobo 2 z'indoryi. Uri kubyumva? Noneho hari n'undi wari wavuze ati uri kubyumva? Ngo nyine ngo kuko ngo haba ari inyama zo mu mazi, ngaririho n'inyama ngo z'agafiriti. Kubyumva? Ngo noneho ngo rero yaravuze ati nzazana akamasa k'inka nyine ngo ntabwo azaba ari ikimasa kinini cyane ariko azadutwerera nyine ngo izo nyama zo mu ifiriti. Ariko hari amakuru numvise yameze ute se? Ngo ku nkwano z'umugabo z'umusore yazanye ngo azatwongezaho ninga nibyo. Nyine ayo makuru umukobwa wanjye yarabimbwiye ndavuga ati byaba ari byiza kurushaho twabikunda. Azazana inga? Ako kantu ubundi ikintu kiba wahereyeho. None se twumvikane sibyo tutazayicaniramo. Inka zingahe? Kubyumva niba baramukoyeho 500 bakazana n'iyo nka y'ikintu y'ikimasa cyiza sibyo bakazana n'iyo nka y'imbyeyi singo ugiye kumbwira buryo ki ugiye kuzabyiharira ngo ninjye wateye inda nanjye narayibyaye. Tutazapfa ubusa. Uzi akantu tugiye kugira? Mva akantu keza rero. Mbwire ndi kukumva. Bitewe nuko twabaye mu bushomeri cyane ikoti ariko nubwo ako ntabwo ndi umushomeri sha. Mba ngo mbo ziriya ngwano mbo ntazongeze sibyo? Mbo na biriya na ajya mu giti biki muza ikisi nani utwerera. Indwererano. Indwererano. Ziriya bikiza rero. Gira akantu keza. Ngo tuzahita tugurishaho. Ngwiki? Kuri gushwanyuka nari navuga. Kugurishaho? Tuzahita tugurishaho. Nyine nutugira ngo twinire. Mbwira ndi kukumva. Muza mu bucakarafu. Ngo ibiko tubijugunye mbese. Tuzahita tugurishaho. Bo. Dusohokane. Uri kumva? Njye nawe dusohokane. Ubukwe tanguranwa se wowe uri? None niba ndari muzasohokana nande? Uzusohokana na ukuntu usa. Ningo cyumbwiye ntazo uzabona. Oya. Nzasohokana. Nzasohokana. Noneho nienda nzasohokana ubura nzatakaza ngangahe na miliyoni 2. Njye nawe miliyoni 2. Wenda miliyoni 1.5 gutyo. Njye nawe miliyoni 2.5. Njye na miliyoni 1.5. Noneho kugira utazicwa n'inzara. Kugira utazicwa n'inzara. Nzakugurira. Sukunda ibijumba. Nzakugurira nani? Ndi mifuka 5 se wayimara. Imifuka 5. Yiki? Ine. Imifuka ingahe? Y'ibijumba. Noneho nyimaziki. Kari ndagurube no. Sizakumaza umwaka. Ira misego y'ifuku ngenza abangiye kuyimaziki. Ira misego y'ifuku uri kumbwira nta ngurube noraye nta hene noroye nzaba ngiye kuyimaziki. Misego y'ifuku zigenda gute kandi? Noruko ibijumba ni misego y'ifuku. Ntabwo renda kuyijya. Nzaba ngiye kubimaziki. None ushatse kuvuga ko ababirya ari ifuku? Nyine kuko nyine bataragira mu yindi ntera bakabyisa ibijumba. Rero mujye ubu ngubu irevo mpagazeho na ntaye ubunyobwa wanjye. Sinenda kujya imisego y'ifu. Yego. Uraremereye ntabwo nakubasha. Nzaguterura ubutaha wagize Njyewe umugore utangiye gushyingira ingi imisego y'ifuku ngo ni ibijumba. Wowe kuzabiryara ahubwo si byo ubibonye. Njyewe ngo mbibonye he? Ntabyo nenda kujya. Ntabyo nenda kujya ngiye mugore wa ntaye ubunyobwa ntabyo nenda. Ukabibona umva byanga bikunda ukumva. Yari amafaranga. Nzasohokanamo ubundi gisigaye. Nguriremo ibyo bijumba. Niba utabyemeye. Njye nawe ubunyobwa ndabirahiriye. Nibwo cyuvuze nawe ibinyobwa ngiye kukwemeza. Ikiba kibe Tuvuze ngo ikiba kibe. Tuvuze ngo ikiba kibe. Sawa ndaje ngwemeze. Ndaje ngwemeze nayo ubunyobwa. Ndaje ngwemeze. Njyewe mpereza imisego y'ifuku urangiza ujya gusohokana mu n'abandi bantu. Ndaje ngwemeze. Ko manzi uzi ngo ndi ikindi. Buriya kwanga ufatiye kino kintu niyo mpamvu uri kugira ngo nda kintu nakora. Ndaje ngwemeze nayo ubunyobwa. Ariko ubona nikoreye itafari hagera mu imbere. Sindakamanyura. Mushara None ngo zanyisuka. Ongera uvuge ntaye ubunyobwa. Ongera uvuge. Ongera uvuge. Utazi umuntu uri kumenya. Oya ongera uvuge. Ongera uvuge. Njye mugore wa ntaye ubunyobwa kibibi ngo njye kurya imisego y'ifuku nta n'isoni. Nurangiza ufate miliyoni 1.5 ngo ugiye kuyiryoshamo n'abandi bantu. Ongera uvuge umbone. Ongera uvuge nayo ubunyobwa. Urugo kogera ngo baruroshyemo abazima. Ongera uvuge njye nkwemeze. Ongera uvuge. Nayo ubunyobwa reka ngwere. Reka mbeke uno mwana urebe. Hasi sigiye kuba muri urugo rwa kibibi na nayo ubunyobwa. Giye kubona. Ndakuri urivugisha ubugambo. Jewe hagira ngo baruhabye muka. Umwana wanjye bamuka miliyoni amafaranga 500,000 bamugerekeho n'inka 2. Urenda ngize ngo nzajya kuyaryoshya mu njyewe. Ngo njya kuri imifuka ngingahe? Ese oya nakubwiraga. Wingarura ngije kunsembura ubwongo. Ngije kungora mu bwongo. Nakubwiye gusohoka. Unsohokana naye ubunyobwa naguhinga kano kanya. Nakomeje. Nje nakomeza umva naye ubunyobwa umbabarire ndatuma ngukubita kano gafuni. Wumvise? Naye umbabarira. Isubireho cyase n'utisubiyeho nkwemeze. Umugore ni muzima. Isubire n'utisubiyeho nkwemeze. Ariko naguhingagura. Ariko bari tazagira amenyera. Ariko bari kukumbi wanyu bakumpayanye n'ikamyo. Menya bari wanahumye. Si ibyo wanyu se biri kunzamo buriya. Kugira ngo ari nabaye ubunyobwa bazimara. Akubura uzi umuntu gushyira ku kanwa. Muranya ngo mfite muri basobukwe. Ni ba mabusa koko. Oya nanjye ongera umenyere. Mushari nongera nzurira ibyanjye. Mushari ndakwereka. Ngo abikore. Bikore nayo bunyo bikore. Hanjye nakwasi intebe ntunginishe. Iye bikore nkwemeze mumena agahanga. Bikore. Hakuze ukuntu umuntu aba yabigezeho avunitse. Ngo uzi ko wabigezeho avunitse ntiwagateruye intebe ngo ugiye kuyinyasa. Kuko uzi ko yakuvunye. Wa uzi ukuntu gutenda ukuntu bivuna we. None uzi kuyibyara ukuntu bivuna. Ingo. Uzi uri kutaza ko mama mbabarire. Uratekereza nta n'isoni. Epfo se ubyara kangahe ku munsi? Ubyara kangahe ku munsi maze kukubyarira kangahe? Amasegonda ngahe mubyara ngo ngo. Amasegonda ngahe nzayaguhereza nawe yabyare. Ngaho uzabe nawe umugore. Bora ntabwo uzi umuntu uri gukina. Uzabe nawe umugore. Izi umuntu ari gutabaza ngo mama mbabarire. Ingo. Mbabarire byo nakoze byose. Noneho sibyo mbo ukuntu utegeka kubyara. Mbereza ibintu byose namutakajeho haba ndi kumutera inda nako ndi kugutera inda bo nibyo namugaburiye ibyo namwambitse byose ubikusanye ubishyire hano n'inkweto zose namuguriye byose sibyo n'umwanya namutakajeho nagutakajeho ndi kukuzereraho utwite byose bishyire. Sasa rero nanjye reka nkubwire singo mbere yo kubihakira sibyo ugiye kumereza singo ubuzima bwanjye natanze ndi kumubyara sibyo natakaje ubuzima bwinshi sibyo ugiye kumereza sibyo ubwiza bwanjye nakuye mu rugo singo ko bwiza utabona naracupiye gutya kugira ngo nari meze gutya ubwo nawe wishyira imbere ukabona ukuri mwiza nyine narangije gucupira bitewe nawe uri kumbyaza umweza amaze kumubyaza mubone ko ari injakarafu imbere yayo ndakwiyamye ariko urambemera gufata ino ntebe kukwembera gufata iyo ntebe nayiguhaye kandi utegereje kuyikwasa ingo bikore ngwereke nta n'isoni utazagira ngo njye nkangwa n'iby'iwanyu kwagira iwanyu muraterekeraga ababyeyi aribo barumbije n'umugore ararumbye nyine ibaze nawe nararumbije ku mugabo ngo nayo bunyagari na camariye nenge kwa mugabo kubijyo arajya aho atekere man ibyo uvuga byose ibyo ukora byose gasopo nanjye nguhaye gasopo utagira ngo burandi kugutinya yari amafaranga yakiza na ziriya nka bo njye ugomba gutegeka mu rugo agomba kumanza yanyuraho njye ugomba kuyafata umwanzuro mbikigwa ry'imbigicucu yari amafaranga yakunyuzeho mbura uriya mwana ugiye gushyingira watuma nongera kuzamura inde yizamure ntabwo mutinya nayibunyo uzi umuntu uri kumenyera buriya ninde hatuma umuntu anayikubita twako nyewe kari ntayibunyo wongera avuge noneho nongere mvuge umva nanjye nayo twafatana nugire ni burage twafatana nanjye uri kumenyera burya rero hani kutazi nunda kuri yanjye ndakurekura hani kutazi ibiro ndi gutakaza kuyindebe none uzi bino biro ndi gutakaza kuyisuka ngo ni bike uretse umujinya n'umanukura kureba ibintu ngo yimanure si imanure nkwemeze yimanure nkwemeze gusa unarakomeje none uzi ngo ndago nkomeje Bunye ukamfata no mu mashinga nta n'isoni amafaranga ugomba kuyategeka uyategeka niba waramubyaye sawa ubwo uyatunge ngura akarima ngura akarima n'umwana wanjye abeho neza ahubwo sinanjye waziba kandi nakumanyura musharimanyure wibagirwe ko mfite nanjye agafunika kakumanyura wabona nakubabariye nagukwase yino ntebe ukagira ngo hari izindi mbu yewe nanjye nambaye ngufite ubu ngubu n'ikiduza kirangira Chembo nawe ngo umuntu wo kugira imbu ndetse kugwirira menya ko ntazo nagira yewe icyo mvuze cyo kigomba kuba ahantu habaye kibe yewe icyo mvuze kigomba kuba kwigura nyitukishwa ngaho dutegeze tubyara tugira naho dushingira nangize utume dufatana mu mashinga ariko abantu bagira igihe cyo gusezerana. Cyo gushyikira umukobwa bikabamo induru. Nawe bazaho kwishima tukibaza. Nakubwiye ko mu rugo wanye neza ni amahoro ahubwo nyine nanjye sinzi. Ubusa none rwa rugo ngiye gushaka gukuramo umugeni. Umugabo ari rwana n'umugore. Intebe amasuka. Mbese igihe twakimiye washyira hasi. Nyine ni karibu. Nyine wagira witonda we. Nakubwiye mari mu rugo harashyira hasi igihe twakiniye nura Yesu. Ni karibu icara. Dore igihe bamutegereje ku intebe yicare. Ni karibu. Mbega umunaniro. Amakuru se nyamukobwa we muvuye he muragezwa n'iki ko mbona Nyine uyu nguyu ni umuhungu nababwiraga nyine ko nzabana nawe n'uyu nguyu. N'uyu nguyu. N'uyu nguyu yakuduhereza inka se. Cyane. Ariko yitwa Kazungu. Oya, yitwa Edizo. Edizo. Uraho mwana we. Sibona ko abagabo turabaswa kabisa. Inzoga za mbere bazizane ntari. Ni karibu pe. Ibintu numvishe byo kumpa iyindi nka nako ibintu byo kudusura. Umva nawe. Ratani karibu. Wakoze kudusura. Abantu beza basenga kuri iki bari kugira. Oya ibingibi nyine mu rugo ibingibi bihoraho buri gihe bajya bagize n'urusaku. Umva ko ari nta kibazo. Ahubwo rero gutya ntabwo bari guserera. Wakivuye umwe yafashe indi undi afashe isuka. Buriya ni kuriya mukene hano iwanyu. Ibingibi ni bisanzwe ntabwo mu rugo bajya bavugana n'abarega mu rugo ni abantu basenga gusa kuko mu rugo n'abadeperi ni abantu bajya basenga ingi ntabwo baba baganira none se urabona batari kuganira. Cyakora cyo nimbaruka abadeperi mutwe gusenga turasenga kijijwe. Gucya ni nk'akantu batubwira ngo tutagira irungu. Tukakanyuzaho nyine tutagira irungu. Ese ubwo wowe ese ko mbona mushaje mukaba mushajanye amashagaga ibyo bintu muzabigira. Ariko abasore b'ikige nabo ntabwo bacyubaha. Umuntu ushaje koko mu by'ukuri. Ariko umuntu yagiye mwibuke mu neza umuntu yagiye gushyingira abashaje ntabwo aba akiri mu rugero ryo kwisha. Byumvikane nyine ko dushaje twarakubyariye ariko nanone ugashyiramo akantu ko kuvuga ngo turashaje. Muri iyi viza se umuntu ukikemera ko dushaje ntabwo dushaje ntabwo turi kubyemera. Aceceka nawe ugira umunwa. Aho papa na mama mwagiye mwiyubaha ngo muri mubiki. Umukwe ariko iki wewe. Ese niba ndi kuganira n'umukwe uri mubiki. Ako sori ibyo bintu ntabwo ari sabyo birakureba. Watwara umukobwa ukatureka. Ibyo ni byiza umukobwa. Ntabwo tugerera ubukwe n'iryari. Abagira ngo azakupite. Ako se ukora ibya n'iryari. Bitewe n'uburyo nsanze mumeze n'uburyo nsanze mwitwara. Ibintu nenje kubabwira ndatekereza ko nzababwira ikindi gihe kuko ndi kubona mutiteguye. Ariko nawe ni byebwe ntabwo aribyo byanzanye hagati yanjye nawe tuvugane ibyatuzanye iby'ababyeyi n'ubishyiremo none se singenda gukunda bise. Nakubwire ni wowe mushaka. Ashaka ko tumva ababyeyi bawe ntabwo bashobora. None se umubyeyi none uri bubane nawe cyangwa uri bubane nanjye? Ndabizi ko ndabana nawe ariko bitumye nisubiraho ngomba kuzabitegura ikindi gihe. Ashaka ko tumuha amarongo nako agasururu ko kunywa se. Kuko karahari umuntu yakashaka. Ntabwo njya nk'umusura. Ntabwo njya nk'umusura. Ntabwo njya nk'umusura. None se tubwire. Tuzi ko uzajyana umukobwa wacu sibyo? None. Ugiye gutanga amategeko. Gusa byari ngombwa. Wareka ugireka kumviriza umuntu. Uduho wagombye no kujya mu nzu. Mbese aho kuvuga ko wagombye kujya mu nzu kuko n'igihe wabyaye umukobwa. Iyo ubyara umuhungu wawe kumuha. Hari nakujibagura. Tukiri. Umukwe n'ibyari twitegure. Ikoti nubwo riba rishaje ariko umuntu yarivugurura rishaje nakizarozana nk'ubu. Umuntu yarivugurura ariko. Umva musaza ngo ngeze kumva bavuga ngo bakwita nayo ubunyobwa. Ese abantu bose twaba n'abanyonyobwa niko abakina n'abagore babo. Oya karabara barakano gaciye mu wamubaza se turakundana nuko bureba se turakundana. Murakunda? Iyo urukundo rwanyu muzarukomeze rero. Ikintu nari ngiye kuba mbasabye mu byubahiro byanyu nari ngiye kuba nciyeho, ubwo icyemezo tuzagifata umunsi muzaba mwatuze nawe nzaba natuze. Gusa tubwiye icyari kikuzanye. Ibi bintu mbonye aha ngaha ntabwo niteguye kuganira namwe pe. Bagiye kuba duciyemo. Kambe ngiye. Sawa. Mama wacu. Twumvise nabi. Ducemo turi igisheke. Kagiye kuba aciyeho. Ariko mama mwagiye mwumva ikinyarwanda kizima, arabuze ati agiye kuba aciye azagaruka. Ahubwo reka mbe ngiye. Ubwo tuzaba tuvugana. Nta muntu uvuze ibiri byakuzanye. Ndavugana n'umugore n'umukobwa wanyu ntari mwaza. Ariko mara mbese yamugize umugore. Oh, abagore ndavugana ngo n'umugore. Hata nshakiraga akayoga rata. Nuko kabara agace kuvugana n'umukobwa wanyu ntari baraza kubagera. Ariko papa mwagiye mwumva niba mbwiye ko ndi mubazanire ntabwo ari bwaze kubabesha aho kanze muherekeze. Ariko mwe ahubwo ikibazo umukobwa wacu ntiyatuvuye. Ndaza kubavuganira na Melissa ndaza kubaha. Bye bye bye. None se nicyo mutubwiye? Gucyo utumye atangurira uhita uvuga ko ari yangurira njyewe. Kandi njye nanjye nakumena kuri buranyikubitishwa mituburaza y'umusuru rugira ngo. Buri sinakyanze. Njye suri kubirugura nubwo nakuze. Nguzi intebe nayi. Ndayibeshye nyine. Ibeshye njye sutse ngo nakabitse. Mena. Ibeshye naye bunyo. Ibeshye umbone. Nisoni. N'umuguriri urare wenyine. Urare wenyine ndasasa muri. Akuburera mbona ute? Njye se ahubwo mbona ute? Mweze nyivugishwa ubugambo. Manzuzi ngo ndi mwene wanyu. Impanuro aho ndakumanyura udatuma nkumanyiza no so. Kwivunira iki? Kugukubita ari ngo gukubita urushishi. Nga enje. Urushishire se kujya narwo rutakuruma ngo rugusubize ngayibeshye umuntu. Nakubena ntubinesha. Nakwereka nanjye nta Yabuze nubwo mfite umwana ngo njye wanyifasha. Kiteke nanirinde. Mushari uzonge kutinya ukajya mu.